impamvu Imana irimo iraduhamagarira kwitandukanya, ntabwo iri kuduhamagarira kwitandukanya n'ikindi. Ijambo ry'Imana riraduhamagarira kwitandukanya n'icyaha, ariko n'igihe cyose bishobotse. Twazaraye dusomye amagambo akomeye cyane mu gitabo cy'Uwifuzwa ibihe byose, paje ya 51, amagambo nifuza ko nabasubiriramo. Paje ya 52 ni igika cya 2, paragrafu ya 2 ngo kenshi Mariya yavuganaga na Yesu amwivovotera, maze akamutota amusaba gukurikiza imigenzereze y'abigisha amategeko. Ariko ntibyashobokaga ko ahatirwa guhindura imico ye yo gutekereza ku mirimo y'Imana no kumubuza koroshya imibabaro y'abantu cyangwa n'inyamaswa zitabasha kwivugira. Ngo iyo abatambyi n'abigisha basabaga Mariya ko abafasha gucyaha Yesu, byamuteraga agahinda, ariko akumva agize amahoro mu mutima ubwo yasubirishaga ibyanditswe byera, agaragaza impamvu imutera gukora ibyo akora. Amen. Yesu ntabwo ari umuntu upfa kuyoborwa nuko abantu babyumva. Barakomeje ngo igihe yabaga arimo arigisha, ngo abantu bamufataga nk'umuntu rwose wishyize hejuru y'abigisha amategeko. Ngo ariko ibyo bintu byose ntabwo Yesu yigeze akora icyaha binyuze mu ndoro, mu bamubwiraga nabi. Kristo yakomeje kwikomeza ku ijambo ry'Imana. Igihe yarashikamye kuri ibyo bintu, birumvikana ko hari impamvu yiyemeje gusa n'utandukana n'abantu. Twabonye neza ko paragrafu isoza kuri icyo gice cya 9 batubwiye ngo nyamara ngo mu bihe byinshi, mu bwana bwe, mu busore bwe ndetse no kugeza akuze, ngo Kristo yagendaga ari wenyine. Kugenda ari wenyine, twabonye neza yuko Kristo yagendaga nta cyaha afite, yagendaga ntacyo umutima w'umushinja. Igihe cyose ngo nta kintu n'iki kimwe yigeze akora cyajyaga kumujyana kure y'ubushake bw'Imana. Arangije aduhamagarira natwe kwitandukanya, kubera ko iyo dusomye muri Hoseya igice cya 7 umurongo wa 7, Hoseya igice cya 7 umurongo wa 7, Hoseya 7 umurongo wa 7, turamanuka gato tugeze ku murongo wa 9. Haranditse ngo bose, abo ni abantu bose bashyushye nk'iziko, barya abacamanza babo, abami babo bose baraguye, nta n'umwe wo muri bo untabaza. Bose bagize gute? Baraguye, bashyushye nk'iziko, abami babo baraguye, nta n'umwe untabaza. Niba gukomera kose guturuka ku Uwiteka, abayobozi b'ubwoko bw'Imana baba ari ubwoko bw'Imana, kuko ni Abefurayimu, ntabwo ari abapagani, bari abantu b'Imana. Ariko batubwiye ngo aba bayobora bose baraguye, bashyushye nk'iziko, kubera ko muri bo nta n'umwe ugitabaza Imana. Nubwo wenda ntabapfira gushira, ariko biragaragara yuko umubare munini uragaragaza yuko muri iki gihe benshi basa naho uko bagaragara mu maso y'abantu siko bagaragara imbere y'Imana. Umurongo wa 8, Efurayimu, mwumva ahantu umurongo wa 8, Efurayimu yivanze n'ayandi moko. Efurayimu ni nk'umutsima udahinduwe ugashyira uruhande rumwe. Abanyamahanga bamumaze nk'imbaraga ze kandi ntabizi. Efurayimu ni nk'umutsima udahinduwe. Ijambo ryatubwiye ngo yivanze n'andi moko. Arangije abanyamahanga mumara mu iki? Imbaraga ze. Ariko ikibabaje cyane nuko batagize gute? Atabizi. None se uko atabizi kandi ijambo ry'Imana icyabiteye ni iki? Nuko ku murongo wa 8 batubwiye ngo abami babo bose baraguye, nta n'umwe ugitabaza Uwiteka. Kubw'ibyo abamukurikiye bose none mutekereza umuntu utakigisha Uwiteka inama, kandi agakomeza ku bwoko bw'Imana, yewe anabuyoboye, bivanze n'andi moko. Mutekereze uko uyu munsi wa none bihagaze. Yivanze n'andi moko, maze abanyamahanga barangije bamumara mw'imbaraga. Efurayimu, murongo wa 9 ngo abanyamahanga bamaze mw'imbaraga ze kandi ntabizi, ndetse yameze imvizi bitaritaru, nabyo ntiyabimenya. Kubw'ibyo nta kindi Imana iri guhamagarira umuntu umaze guhishurirwa n'ubuntu bwayo. Irifuza ko habaho kwitandukanya, atari ukwitandukanya gusa. Urakoze cyane Yonso udushyiraho iryo somo. Kubw'ibyo niba kuko abantu bamaze gukabya ku rugero rungana rutya, umuntu akaba agize amahirwe yo gusobanukirwa n'icyo Imana ivuga. Amagambo twasomye mu nama z'Imana muri iyi minsi, paje 33 handitse ngo Enoki yari umuntu ukiranuka, yakoreye Imana agambiriye ikintu kimwe gusa. Mu bitekerezo bye yari agambiriye ikintu kimwe gusa, ngo amaze kubona uko ububi
n'ibyaha bigwiriye mu bantu ahera ko yitandukanya n'abakomoka kuri Kayini. Ikibazo ni iki ngiki, ko abantu batagitabaza Uwiteka, cyane abami babo, baba abayobozi b'ibihugu, baba abayobozi b'amadini. Abenshi baratubwiye ngo baraguye, ntibagitabaza Imana, ntibakigisha Uwiteka Imana inama. None ikibazo ni iki, mbese koko uyu munsi wa none turahamagarirwa, twaba turi guhamagarirwa gukomeza kwifatanya n'abo bantu batakimenya Imana, cyangwa turahamagarirwa kwitandukanya nabo? Ndatekereza yuko igisubizo cyaba cya hafi ni ukwitandukanya n'ikintu cyose kidutandukanya n'Imana, aho ikintu cyose kitwunga n'Imana akaba aricyo dushaka gukora. Kuko Yesu igihe cyose yaracyahwaga, akabwirwa ngo ntabwo akurikiza ibyo abigisha amategeko bakora. Mbese kuba atarabikoraga nuko ahari wenda birashoboka ko bari bahagaze mu murongo nk'uyu nguyu, yuko bari baraguye batakigisha Uwiteka iki inama. Kandi mwibuke amagambo akomeye cyane mu ntambara ikomeye paje 429 abantu benshi twasomye icyo gihamya, abantu benshi bazi, baravuze ngo umwumarayika umwe yaje gusura isi mbere yuko Yesu avuka, ngo agira ngo arebe yuko hari abantu biteguye kuza kwe, ngo nyamara yatangajwe no kubona yari agiye gusubirayo nta muntu n'umwe abonye, ndetse ngo no kumurwa Yerusalemu nta kimenyetso n'iki kimwe cyagaragazaga yuko biteguye kwakira Yesu Kristo. Nyamara ubwo byari bimeze bityo, barangije barasoza bavuga ngo no muri iki gihe ngo nkuko byagenze ku nkuru yo kuvuka kwe, niko no kugaruka kwe kwa kabiri. Ubwo butumwa butahawe abayobozi ba rubanda mu by'iyobokamana, ntabwo bwahawe abayobozi ba rubanda mu by'iyobokamana. Ndababwiza ukuri yuko Imana yifuza ko abo kwitandukanya mu buryo bukomeye cyane, dushaka gutandukana n'icyaha, ntukabone icyo Imana yabidusaba cyose, ku nyungu yose byadusaba, ku kiguzi cyose byadusaba. Dukeneye kumvira icyo Uwiteka Imana yavuze, niba dushaka kuzabana nayo muri paradizo y'Imana. Ngo amaze kubona ko uwibuzanwa n'icyaha bigwiriye mu bantu, ahera ko yitandukanya n'abakomoka kuri Kayini, ndetse abagayira ububi bwabo bwinshi. Ngo hari bamwe bemeraga Imana bakayubaha kandi bakayisenga, ariko umukiranutsi yababajwe cyane n'ububi bw'abanyabyaha bwahoraga bugwira, bituma yihunza kubana nabo iminsi yose. Amen. Bituma yihunza kubana nabo iminsi ingana iki yose. Mutekereza amagambo tumaze gusoma muri Hoseya igice cya 7 umurongo wa 9, tubwira ngo abanyamahanga bamumazemo imbaraga, kandi Efurayimu ntagize gute, ntabizi. Aho umuntu agenda akivanga n'abapagani, akivanga n'ibyo nabo bakora, ngo nta kibazo rwose, natwe turimo turagarura ibi n'ibi, ngo turifuza kugarura ngo urubyiruko rwatanye dufashijwe n'abapagani. Bese bantu b'Imana, ijambo ry'Imana mu by'ukuri riradusaba gukomeza kugendera muri uwo murongo. Turahamagarirwa kwitandukanya n'ikintu icyo ari cyo cyose, kwitandukanya n'ikizinga icyo ari cyo cyose, niba dushaka kuzabana n'Imana muri paradizo yayo. Ariko bavuga ngo ariko umukiranutsi yababajwe cyane n'ububi bw'abanyabyaha bwahoraga bugwira, bituma yihunza kubana nabo iminsi yose, kuko atinyaga ko yakwanduzwa no kutumvira kwabo, kandi bikaba byamubera impamvu yo kureka kuramya Uwiteka mu bitekerezo bye no kumwubaha uko bikwiriye ushobora byose. Yajyaga arakazwa mu mutima we no guhora areba uburyo bakandagiraga ubutware bw'Imana iminsi yose. Bese haba hari ifuhe umuntu agirira ijambo ry'Imana. Igitabo cya kabiri cy'Abami igice cya 18, igitabo cya kabiri cy'Abami mu gice cya 18 harimo amagambo akomeye cyane. Igice cya 18, igitabo cya kabiri cy'Abami, ndasoma mpereye ku murongo nshatse nahera ku murongo wa 20 ngo bitworohe tuze kumva. Handitse ngo mu mwaka wa 3 wo ku ngoma ya Hoseya mwene Era, umwami w'Abisirayeli, Hezekiya mwene Ahazi umwami w'Abayuda yarimye, ajya ku ngoma amaze imyaka 25 avutse, amara imyaka 29 i Yerusalemu ari ku ngoma. Nyina yitwaga Abiya mwene Zekariya. Umurongo wa 3, uwo akora ibishimwa imbere y'Uwiteka nk'ibya sekuruza Dawidi byose. Amen. Akora ibishimwa n'Uwiteka nk'ibya sekuruza Dawidi byose. Umurongo wa 4, asenya ingoro, amenagura inkingi, atema Ashera, avunagura igishushanyo cy'inzoka Mose yarakoze mu miringa, kuko kugeza icyo gihe Abisirayeli bari bakicyosereza imibavu, bacyitaga Nebushitani. Reka mbabaze ikibazo, Abisirayeli bari bazi ibyabaye. Icyitwaga
muribuka neza Mose Imana imubwira kurema igishushanyo cy'inzoka, ubwo inzoka zari zibarembije cyane mu butayu, yarabwiye ngo noneho cura inzoka mu muringa, maze aravuga ngo uyirebyeho wese azakira. Cyangwa se Yesu ntabwo agiye gusobanura ayo magambo, aravuga ngo nk'uko Mose yamanitse inzoka mu butayu, niko umwana w'umuntu akwiriye kumanirwa kugira ngo umurebyeho wese azahabwe ubugingo buhoraho. Reka mbabaze, igihe Mose yari umurimo wa kera gishushanyo wari urangiye, Abisirayeli barekeye aho gusenga igishushanyo. Baratubwiye ngo Hezekiya yimikwa yaje gusanga Abisirayeli bose, urakoze cyane Samu, hoya bafashe icyari igishushanyo cyashushanyaga Yesu Kristo, barangije bagikoramo igishushanyo rwose, bajya bikubita imbere bakacyosereza imibavu, bazi neza yuko ari igishushanyo cy'ikigirwamana. Ubu muntu abantu bameze batyo nibo Hezekiya yari agiye kuyobora. Araje akora iki? Yabanje gutandukanya, mwumve neza, kuko yabanje kugendera mu mateka y'abamubanjirije bose, arangije asenya ibishushanyo byose bisengwa, ibyo byashera n'iki gishushanyo cy'inzoka. Amaze gukora ibyo byose, mwumve neza ikintu umurongo Hezekiya yari ariho. Ijambo ry'Imana tubwira ngo muri Yeremiya 6 igice cya 6:16 ngo muhagarare mu nzira murebe, mubaririze inzira za kera, aho inziza yose iri abariyo mugira gute, abariyo munyuramo. Maze biragaragara yuko amateka y'Abisirayeli ba kera, amateka y'abamubanjirije yari yarayumvise neza, yari yarize neza, yari yarahagaze mu nzira, ari buryo Dawidi yagendanye n'Imana cyane, kandi ibyo bintu byamuhaye amaherezo meza. Igihe Dawidi batahirwa abari ibicumuro bye, ibyaha bye bigatwikirwa, yarazi neza yuko Dawidi yihanye, kandi ikindi yakoze ntabwo byarangiriye aho gusa. Amaze kugira umugisha wo kubana ubuntu bw'Imana, yaragiye arimbura ibishushanyo rwose, aragenda atsemba ibigirwamana, by'ibigirwamana by'imyambaro, by'ibigirwamana by'ibyo kurya, by'ibigirwamana by'inshuti, by'ibigirwamana by'ibyo dutunze, kuko n'akazi bwacu katubera ibigirwamana. Ibyo byose ni wa muntu wagiye arasenya, ngo arangije akora ibishimwa n'Uwiteka iminsi yose. Ngo mu bamubanjirije kugeza icyo gihe nta muntu wigeze. Aba murongo wa 5, Hezekiya yiringira, mwumva hano murongo wa 5, Hezekiya yiringiraga Uwiteka Imana ya Isirayeli. Amen. Mu bami bose b'Abayuda bamuherutse ntawe uhwanye nawe no mu bamubanjirije, kuko yomatanye n'Uwiteka ntareke kumukurikira, ahubwo akitondera amategeko yategetse Mose. Amen. Ntabwo Hezekiya yigeze abugira umwanya n'umwe wo kuba atumvira icyo Imana ivuga. Ntabwo urumva ko yigaga amateka kandi akayakurikiza. Ibyo Imana yari yategetse Mose byose, Hezekiya yabishyiraga mu bikorwa. Kandi uko yomatanaga n'Imana, yiringiraga Imana cyane kandi akanomatana nayo. Ndibuka amagambo akomeye cyane aba muri Yosuwa igice cya 14 uhereye ku murongo wa 13 umanuka, ubwo Yosuwa na Kalebu barimo bisa naho ibintu byabakomeranye. Kalebu yaraje abwira Yosuwa, aramubwira ati, mbese mwene data, uribuka icyo Uwiteka yatuvuzeho njye nawe ubwo twarika Baruneya? Aho hantu ijambo ry'Imana tubwira ngo imbaraga nari mfite icyo gihe na n'ubu nizo nyifite, ngo uko nari imeze muri cyagihe Uwiteka yantumaga, kuri uyu mwaka wa 85 ndacyafite imbaraga zimeze nk'icyo gihe, ngo kuko nakomeje komatana n'Uwiteka. Ibyo bintu byaragiye biramwubaka. Uyu mwumva umuntu wakorewe uwo murimo, uwo ni Hezekiya. Ariko reka dukomeze hepfo ku murongo wa reka dusimbukire gato ku murongo, turacyari muri cya gice cya 18, dusimbukire ku murongo wa 13. Murongo wa 13 yanditse ngo, mu mwaka wa 14 wo ku ngoma y'umwami Hezekiya, Sanikarebu umwami wa Ashuri yarazamutse atera imidugudu yose y'Ubuyuda yari igoswe n'inkike, arayitsinda. Birumvikana niba ahantu hari inkike bafite imidugudu ikomeye cyane, kuhanesha no kwatsinda buri cyo yakoze niki, yabanje gusenya za nkike. Mumve neza amahame y'ibyo twizera. Sanikarebu yabanje kuyasenya. Uyu munsi wa none mutekereze yuko aya magambo yatubwiye ngo abanyamahanga bamaze mu imbaraga kandi ntagize gute, ntabizi. Umurongo wa 14, bukeye Hezekiya umwami Hezekiya umwami w'Abayuda atuma ku mwami wa Ashuri Irakishi ati, ndakwisabye ndeka, nzi ko nagucumuyeho.
hejuru muri icyo gice imirongo tutasomye kubw'igihe dufite gitoya abantu muri buze kuhasoma byarangiye. Uyu mwami wa Ashuri arangije ngo aragenda ibihugu byose byari bazengurutse arabisenya arabirwanya rwose kandi arabitsinda. Arangije Hezekiya abonye ibyo bintu birangije nawe bimutera iki? Ubwoba. Mutekereza ukuntu ubupapa uyu munsi wa none bwigaruriye abasilamu, bwigaruriye amadini yose. Baravuga ati Abaprotestant ariko batagira isabato, abo bo n'ubundi nta kibazo bafitanye kuko n'ubundi ni abakobwa ba maraya. Ariko se mutekereza uburyo bagenda bihuza maze barangije uwubahaga Uwiteka wagenderaga mu mategeko y'Imana yose agiye kumva agiye kureba ibyabaye byasoje nawe agize ubwoba. Arangije abwira umwami iyo usomye muri icyo gice hejuru wenda amagambo ntasomye baravuze ngo umwami wa Ashuri yamutumye aramubwira ngo ariko ubundi wowe uri gushaka kungomera ufite byiringiro bingana iki? Niho hepfo tugiye kuza kubibona. Nuko Hezekiya aramubwira ati rwose nzi yuko nakugomeye, ngo icyo untegeka cyose ndagira gute? Ndacyemera. Icyo yavuga ngo icyo untegeka cyose ndacyemera yaragitegetswe n'Uwiteka. Rwose mumfashe, uyu yari umuyobozi w'ubwoko bw'Imana. Aravuga ngo icyo untegeka cyose ndibuze kucyemera. Iki kintu yaragitegetswe n'Imana. Mbese ni Imana ari mugiriye inama cyangwa ahubwo n'ubwoba yaragize? N'ubwoba rwose. Saa murakoze cyane. N'abandi yagize ubwoba bwinshi. Uwari waravuze ngo yomatanye n'Uwiteka, ibyo Imana yaramukoreye byose byarangiye. Yagize ubwoba atangira gutandukira ku mahame y'Imana yaragize gute? Yaramuhishuriye. Abanyamahanga bamumazemo imbaraga kandi we ntabizi. Ngo ni nk'umutsima udasembuye, ni nk'umutima uhiye uruhande rumwe udahiye impande zose. Uwundebye ukurebye ku isabato ufashe ibitabo Bibiliya n'umwuka w'ubuhanuzi n'indirimbo, cyangwa se uri muri korari ukora karasisi neza uyobora gahunda bigakunda, yagira ngo umuntu ni muzima kandi mu bitekerezo byo no mu mutima we azi neza yuko amaze kwimura Imana atakigendana nayo kuri buri ntambwe. Bamumazemo imbaraga kandi ibyo ntabizi. Nuko arangira afite icyo uzambwira cyose nzacyemera. Nuko umwami wa Ashuri aca Hezekiya umwami w'Abayuda ikiru cy'itarano n'ifeza 300 n'izahabu 30. Nuko Hezekiya amuha ifeza zose zari zibonetse mu nzu y'Uwiteka. Ariko aya magambo muri kuyumva abantu b'Imana. Arangije agiye atanga rwose impano ibyari byerejwe Uwiteka. Arangije arabifata abijyana hehe? Mu bapagani. Arangije afata ifeza n'izahabu. Harya ubwo ibyashuwe 3:16 uhereye ku 14 kangahe Yesu Kristo atugiriye ihe nama? Ndakugira inama ungureho izahabu yatunganirijwe hehe? Mu ruganda. None naho yaribonetse Hezekiya arayifasha yijyanye hehe? Mu bapagani. Ngiye impamvu mu bana b'Imana kwihananya kuri kwabuze. Abami babo bose baraguye, ntawe ugitabaza Uwiteka. Arangije arabijyana ati ngewe rwose nene nagiye gusura hana ngo hari byinshi tugomba kwiga. Kandi atagiye kwitike yiwe, afashe urugendo agiye kugambanira ubwoko bw'Imana, atagiye kwitike ye. Biratangaje cyane. Imana icyaba Imana ikumva umwanya tugomba kuba turimo. Henoki abonye ibyo bintu yifuza gutandukana nabo kuko yabonaga yuko ngo imico yabo yajyaga kumurimbuza, bigatuma adatekereza ku nzira z'Uwiteka nawe ngo azigenzure kandi azigenderemo. Nuko amaze kubimuha ngo nuko ibyazibonetse mu nzu y'Uwiteka no ku by'ubutunzi byo mu nzu y'umwami, ngo icyo gihe Hezekiya akura izahabu ku nzugi z'urusengero rw'Uwiteka n'izo ku nkingi umwami Hezekiya yarateyeho aziha umwami wa Ashuri. Mwumve, uyu wari umuntu rwose uvuga ngo mwumve icyabanje kubaho n'iki. Yahagaze mu nzira muhagare mu nzira mubaririze murebe inzira za kera bari zo mugenderamo. Ibyo yarabikoze rwose, yari yarihannye nta gushidikanya. Yari yaratangiye gutsemba ibigirwamana. Twabibonye atemagura za Ashera n'ibindi. Ibyo byose ntiyaracyambara impenure bya bindi, buri kintu cyose rwose yumvaga muri bwa bushyuhe yari afite. Yari yaramaze gutandukanya n'ibintu byose rwose yumvaga gishyushye. Ariko uko iminsi yagendaga yicuma izatugaragaza. Uko iminsi yegera imbere izatugaragaza ibishwe mu mitima yacu. Arangije ibyo byose arangije arabitanga. Nta nubwo byarangiriye aho. Nuko umurongo wa 17 bucye umwami wa Ashuri ari Irakishi atuma Taritani na Rabusarisa na Rebushaki ku mwami Hezekiya i Yerusalemu bari kumwe n'ingabo nyinshi. Nuko barazamuka
bagiye Yerusalemu. Bagezeyo bahagarara ku mukore w'ikidendezi cyo haruguru cyari ku nzira yo mu gisambu cy'umumeshi. Bahera ko bahamagaza umwami. Haza Eliyakimu mwene Hirukiya umunyarugo na Shebuna umwanditsi na Yowa mwene Asafu umucurabwenge barabasanga. Mwumva ikintu cyabayeho hano. Habanje kubaho inama navuga ngo ya ekimenizme, habanje kubaho kwihuza. Nyamara ibintu biri kuba Abisirayeli bo ntibabizi, ariko umwami wageze gute arabizi. Yanga kwigira yowe ubwe, arangije aratuma kandi abantu agiye gutuma abagiye guhura nabo si abantu b'Imana, ni abantu batumwe n'umupagani. Mwumva icyakurikiyeho. Rebushake arababwira ati, ubwo ari kubwira intumwa za Hezekiya ati, nimugende mubwire Hezekiya nonaha, mugende mubwire Hezekiya muti, umukuru umwami wa Ashuri aradutumye ngo mbese ibyiringiro byawe ni byiringiro ki? Ariko amagambo muri kuyumva abantu b'Imana, mbese ibyiringiro byawe ni byiringiro ki? Mwibuke neza yuko uyu wabazwaga iby'ibyiringiro bye, wabazwaga ibyo kwizera kwe, ni wa muntu wari wavuze batubwiye ku murongo wa 5 n'igice cya 18, umurongo wa 5 n'igice cya 10 umurongo wa 6, bavuze ngo kuko yomatanye n'Uwiteka ntareke kumukurikira, ahubwo akitondera ibyo Imana yategetse Mose byose. None baravuze ngo ibyiringiro byawe mbese uyu munsi wa none ni byiringiro ki? Ntabwo yongeye kwibuka yuko ugukomera kwe yaguturukaga kuko yaromatanaga n'Imana. Byarangiye agambaniye igitambo cya Yesu. Yababaje cyane. Mbese ijambo ry'Imana niyo mpamvu Yesu yigeze avuga muri Luka 18 ajya gusoza icyo gice aravuga ngo mbese umwana w'umuntu naza azasanga kwizera kukiri mu isi. Kwizera dusabwa kurenza uko kuba umuntu yarababariwe ibyaha gusa, kurenza uko kuba umuntu yarageze ku rugero runaka, kuradusaba guhinduka. Kandi tugahinduka rwose. Nibitaba ibyo ntabwo tuzinjira muri paradizo y'Imana. Intambara ikomeye, paje ya 436 banatse baravuga ngo reka ayo magambo wenda nanayasomeye. Paje 436 ni cya gitabo gitoya, ni mu cyigisho kandeba icyigisho kugira ngo wenda abantu baze ku 435 ni mu cyigisho cya 39 kivuga ngo igihe cy'amakuba. Ni paragrafe ya mbere ya kabiri kuri iyo page 435 handitse ngo igihe cy'umubabaro n'agahinda kituri imbere ntabwo turakigeramo. Igihe cy'umubabaro n'agahinda kituri imbere kidusaba kugira kwizera gushobora kwihanganira intege nke. Ni ukwizera kuzihangana no mu gihe dufite intege nkeya. Kwizera kuzashobora kwihanganira kuzarira n'inzara, kwizera kudashobora gucogora nubwo hazi ibigeragezo biteye iki ubwoba. Mbese Hezekiya hano yahagaze muri uyu mwanya, igisubizo ni oya rwose. Tubona ahindishwa umushyitsi, kwiyomotana n'Imana arabyibagirwa, kuko yari hari Imana yaramukora ibyo byose aragenda bikuraho. Birangira Hezekiya agambaniye igitambo cy'Imana, igitambo cyose yarakiriye, yaramenye rwose nyine yagiraga amategeko ariko atarahinduye umutima we. Barangije baravuga ngo igihe cy'imbabazi cyahawe abantu bose kugira ngo bitegure icyo gihe cy'akaga. Iki gihe twahawe cy'imbabazi ntabwo ari icyo gupfusha ubusa. Mu gitabo kivuga ibyabereye i Minneapolis, niki cyabereye i Minneapolis mu mwaka w'1888, ku bafite icyo gitabo muze kureba kuri page ya 22. Hari amagambo akomeye cyane ngiye kubasomera. Ni igihamya gikomeye, ni amagambo ari no mu butumwa bwatonejwe umuzingo wa 3 page 154. Haranditse aravuga ngo nzabaha umutima mushya mbashyiremo n'umwuka mushya. Amen. Barangije barandika biteye agahinda cyane. Amagambo ngiye gusoma iki gihamya mu cyumve neza ngo nzabaho umutima mushya mbashyiremo n'umwuka mushya. Nizera n'umutima wanjye wose ko umwuka w'Imana ari gukurwa mu isi, kandi ababonye umucyo mwinshi n'amahirwe akomeye bakaba batarabihaye agaciro nibo bazaba ba mbere mu kurekwa na mwuka w'Imana. Bano b'Imana, tugeze mu gihe gikomeye aho umuntu asabwa gufata icyemezo atarebye ngo ababyeyi banjye barabigenza gute, umufasha tubana biragenda gute, niba igihe cyose yitambitse ku cy'Imana ivuga.
njye nawe turahamagarirwa gukora nka Henoki, turahamagarirwa kwitandukanya n'ikibi icyo ari cyo cyose. Mwuka w'Imana arimo arakurwa mu isi. Aya magambo yanditswe ndi gusoma yanditswe mu 1887. Reka mbabaze, imyaka yose ishize nawe tuvuga ngo nizera n'umutima wanjye wose yuko mwuka w'Imana ari gukurwa mu isi. Ubwo niba aratangiye kugenda kurwamo gake gake, ubasigaye akangana iki? Abantu nigeze nasoma amagambo akomeye cyane ngo abantu bazasigara bayoborwa n'abadayimoni ku rugero rungana n'ubwo Satani abikoraho. Ngo abahawe umucyo mwinshi, reka wenda mbaze mbarize wenda n'abashyitsi baba bari hano. Ngiye hano ubwanjye nteranye n'abantu, ndi kumwe n'abantu benshi bagize nko muri 15. Ariko ndashima Imana yuko mu buryo bwose Imana nta kintu itagiye ikora mu buryo runaka kugira ngo ikize imitima yacu. Reka mbabaza, abahawe umucyo mwinshi n'amahirwe menshi muri iki gihe ni bande? Aba turi kumwe hano ngira ngo abenshi murabyumvishe, bo barasubiye ngo n'abadivanise umunsi wa 7. Ntabwo ndabona comment hano kuri Zoom, ahari wenda mubasha kuba mutari kunyumva neza. Ni twebwe rwose urakoze cyane Etienne. Ni twebwe abadivanise umunsi wa 7 by'umwihariko twahawe Bibiliya n'umwuka w'ubuhanuzi. Mu gitabo cyo kwitegura kaga gaheruka baravuze ngo Imana yasobanuye buri rupapuro rw'ibyanditswe byera. Ngo kutabisobanukirwa ni ubushake bwa buri muntu. Niba urupapuro rw'ibyanditswe byera rusobanuye, bese bavandi ni iki tuzakora? Umwuka w'Imana ari gukurwa. Niba ari twebwe, umwuka w'Imana ari gukurwa mu isi ahereye kubakiriye umucyo mwinshi. Ubwo ni twebwe. Ngo uburyo Satani ari gukora amagambo, reka nkomeze ayo magambo icyo gihamya nyirangize. Ngo bababaje umwuka w'Imana. Abo bantu reka nongere imenyesubiremo mwumve. Ngo nizera n'umutima wanjye wose ko umwuka w'Imana ari gukurwa mu isi, kandi ababonye umucyo mwinshi n'amahirwe akomeye bakaba batarabihaye agaciro, nibo bazaba ba mbere mu kurekwa na mwuka w'Imana. Bababaje umwuka w'Imana. Amen. Muri kare umuntu yahoze abaza ikibazo gikomeye cyane mu byigisho byinshi byo kwisabato, ati mbese ngo tubona uruhare rw'Imana, Imana ariyo itanga umutima mushya, none bizagenda gute? Ijambo ry'Imana tubwiye ngo ntabwo Imana ikora icyo kintu ngo inangira umutima w'umuntu, kuko iradukunda twese, ahubwo yatezeranye mwuka w'Imana. Ariko mwuka w'Imana ntashobora kuza ku gato k'umuntu. Ibyesho 3:20, dore mpagaze ku rugi ndakomanga. Umutima wanjye n'uwawe mwuka w'Imana ugeraho binyuze mu buryo mwe cyangwa ubundi. Amahitamo yanjye n'ayawe nayo guhitamo ndavuga ngo turumvira Imana cyangwa ntituribuze kubyumvira. Kandi ijambo ry'Imana ridusorezanya ibyiringiro byiza kuri uwo murongo bavuga ngo niwumva ijwi ryanjye kandi agakingura. Umuntu wumva ijwi ryanjye kandi agakingura, nzinjiriwe dusangire. Amen. Barangije bavuga ngo uburyo Satani ari gukora, hagira uduha icyo gihamya. Nge ndumva ni igitabo mfite hano ntabwo kiri soft, ariko wenda ndibuze wenda abagifite wenda badufasha bakaza kukireba. Icyo gihamya rwose muze kugishaka wenda, cyangwa se ndaza kukibaha na nyuma, ndaza kugikopera. Mfite n'igitabo kiri soft hano. Bavuze ngo uburyo Satani ari gukora ku mitima. Mwumva ahantu uburyo Satani ari gukora ku mitima, ku matorero no ku bihugu, bikwiriye gukangura buri mwigishwa wese wiga ubuhanuzi. Ni icya kangahe? Ni igihamya ndumva ntano zirimo, nta nimero zihari. Kiri ku ipaji 22. Ni muri bya byigisho bibanza batanga raporo y'ibyabaye. Baravuze ngo uburyo Satani ari gukora ku mitima no ku matorero no ku bihugu, bikwiriye gukora ku mitima w'umwigishwa wese w'ubuhanuzi. Mbese binyuze mu byo natwe turebesha amaso yacu, hari icyo Satani ari gukora binyuze mu mitima y'abantu ndetse no mu matorero ndetse no mu bihugu. Nta gushidikanya uyu munsi wa none ijambo ry'Imana twese ntago abenshi nubwo Imana iba yabyemeye ko bitugera kugira ngo abana b'Imana n'ubundi barusheho kwitegura kandi babone yuko koko badakwiye kwicara gutyo gusa. Ariko buryo umunsi wa none kuko abantu bicaye ubu ngewe hano ndi i Rubavu byangora cyane kuvuga ngo ngiye kuhava mite nsimbukira i Musanze cyangwa i Kigali cyangwa n'ahandi, kubera ko nahasanga abantu bansubiza inyuma kandi atari ko Imana yari yabitegetse. Satani arimo arakotsora intambara ikomeye. Paje ya 114 hatubwiye yuko Satani ari ku murimo we, imbaraga ziri ku murimo. Niba ziri ku murimo twebwe bimeze gute? Baranditse baravuga ngo iherezo riri bugufi. Wabyizera utabyizera, iherezo riri bugufi. Ngo reka amagambo meza akurikira avuga ngo reka amatorero yacu akanguke. Amen.
arakangurwa n'iki? Ko Hezekiya yabwiwe ngo ibyiringiro byawe ni ibyiringiro bye, kandi akaba yamaze no gutanga izahabu yose, ariko izahabu yose yayitanze, nyamara ntabizi. Ngo reka amatorero yacu akanguke, reka imbaraga ihindura y'Imana ikore mu mutima wa buri mwizera. Amen. Reka imbaraga ihindura y'Imana ikore ku mutima wa buri mwizera. Ntabwo abwiwe itorero, ni buri mutima wa buri mwizera. Niba uri umwizera, imbaraga y'Imana igukore ku mutima. Barangiye barakomeza baravuga ngo nibwo tuzabona ukwigaragaza kwimbitse k'umwuka w'Imana. Kubabarirwa ibyaha gusa si wo musaruro wonyine wazanywe n'urupfu rwa Yesu. Ntabwo Yesu urupfu rwa Yesu ntabwo rwazanye kubabarirwa ibyaha gusa. Kubabarirwa ibyaha gusa ntabwo ari kubabarirwa ibyaha gusa ntabwo ari umusaruro wazanywe n'urupfu rwa Yesu. Yatanze igitambo kitagira akagero, atari ukugira ngo ibyaha bihanagurwe gusa, ahubwo ari ukugira ngo kamere y'umuntu izahurwe, yongere ihabwe ubwiza, iremwe bundi bushya, ikuwe mu kwangirika kwawo, igire cyangwa se igirwe ikwiriye kuzahagarara imbere y'Imana. Urupfu rwa Yesu rwazanye iki? Ni uko kamere y'umuntu yazahaye igomba kongera gukuzwa, ikagezwa ku rugero rungana n'urw'imico y'Imana. Ese bantu b'Imana, aya magambo koko ntatangaje cyane, ariko ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo abanyamahanga bamumazemo imbaraga ze kandi ntageze gute? Ntabizi. Twabonye ibyigisho bibiri turangije. Twabonye neza yuko Imana iraduhamagarira kwihana, ikaduhamagarira kwitandukanya n'icyaha. Uburetwa bwo muri Egiputa dukwiriye kubwanga rwose. N'umutima wacu wose, niba dushaka kuzabana n'Imana. Dukomeje gatoya, uyu munsi none nifuzaga ko twiga icyigisho mbona kitari buze kudukundira kuko igihe cyatujyanye, dusigaje iminota mikeya, ariko tugiye kwigana icyigisho ngure nabisane kitubwira ngo kubera iki ubutayu. Aha hantu tugiye kuvuga aho agace gato, wenda dushobora kuza gukomezana nyuma ya saa sita kugira ngo icyigisho tukirangize. Batubwiye ngo kubera iki ubutayu. Ijambo ry'Imana twereka neza urugendo rw'Abisirayeli batangiranye no gutakambira Imana uhere mu gice cya gatatu cyo mu Kuva, uhere mu gice cya mbere. Satani yakomeje gukaza umurego abinyuje muri Farawo yari Satani yari umuntu uhagarariye Satani, nyine yari Satani akaza uburetwa. Abisirayeli burabarya, birangije batakambira iki? Imana yite ku bantu bayo, itagipfa gutabara umuntu atabigizemo uruhare. Imana iravuga ngo nuko mbonye gutaka kw'abana banjye, mbonye gutaka kw'Abisirayeli, nibuka isezeranye none asezeranye n'ubwoko bw'Imana, ati none ngiye kumanuka rwose, numvishe gutaka kwabo, ndifuza kubakurayo. Nta kindi Imana yakoze, yababwiye mu gice cya 12 cyo mu Kuva, irabwira ati noneho kubera ko ubwo igihe cyo kugenda kigeze, abantu bose nibicare, buri muntu wese mu rugo rwe, batangire bashake umwana w'intama, basige ku nkomanizo z'imiryango. Nta gushidikanya bari bizejwe igitambo cya Yesu. Abakoze uwo murimo bose, marayika urimbura yaratambutse kandi ntacyo yigeze abakoraho. Amen. Bamaze kwizera igitambo cya Yesu, mu yandi magambo amazina yabo yaramaze kwandikwa mu gitabo cy'ubugingo, kuko ijambo ry'Imana nabatubwiye ngo rwose uwo munsi uzababera umunsi wa mbere, uzababera umunsi wa mbere w'ukwezi n'iki byose, wari umunsi wa mbere wabayeho mu maso y'Imana. Ariko urwo rugendo rwari itangiriro ryiza. Aya magambo wenda ngiye kuvuga hano muze kuyumva. Urugendo rw'Abisirayeli mu butayu butangirana no kurya umwana w'intama. Nuvuga ngo batangiye kurya umwana w'intama bataratangira, mbere yuko bava muri Egiputa babanje kurya umwana w'intama. Nta gushidikanya ko ubu yari Kristo nk'uko tubibona Yesu Kristo muri Yohana igice cya 1:29, ngo nuko Yohana abona Yesu aje, atungira abantu agatubwira ngo dore nguriya ntama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi. Bamaze kurya ntama w'Imana, ngo kwizera igitambo cye gikuraho ibyaha byababereye itangiriro ryiza ry'urugendo. Amen. Ngo ariko nubwo ryari itangiriro ryiza ry'urugendo, ntabwo ryari iherezo ry'urugendo rwabo. Itangiriro ryiza ry'urugendo ntabwo ari iherezo ry'urugendo. Abantu benshi bagiye rwose bava hirya no hino bakitandukanya n'amadini. Ibyashoboye 14 dufitemo ubutumwa butubwira ngo buhamagarira abantu bose kwitandukanya na Babuloni. Bwoko bwanjye nimugire gute? Nimuyisohokemo.
abantu rwose bagiye bava mu madini bakaza mu kuri, ariko mu gitabo kivuga butumwa baranditse baravuga ngo ntabwo kujya kubana n'abantu bizera ukuri ibyo bintu bizakugira ko nawe uri ukuri. Oya, kujya kubana n'itsinda rifite ukuri ibyo ntabwo bivuze ko abaririmo bose ari abukuri. Oya, ntaho bihuriye rwose. Itangiro ryiza ry'urugendo ntabwo ryari iherezo ry'urugendo rwabo, ngo abagize amahirwe yo gutangira urugendo basoresha amateka ababaje cyane kandi cyane, kuko abo bantu bahagurutse i Kanani muri Egiputa ntabwo bigeze bose bakandagira i Kanani. Se amateka ntababaje? Arababaje cyane. Abahagurutse ntabwo bageze i Kanani uretse abagabo babiri tugiye kuza kureba n'ubundi twabonye, Yosuwa na Kalebu. Ntabwo tubize kubatinda kuko ari ntabwo ariho ushaka ko dutinda cyane, ariko mutekereze abahagurutse bavuye muri Egiputa ntabwo bageze i Kanani. Amagambo twagiye dusoma kenshi mu gitabo cy'inama z'itorero umuzingo wa 2 paje y'110, ati 112, ati mbese nshuti basore bazarushywa n'ubusa bashaka amazina yanyu mu gitabo cy'ubugingo? Bazarushywa n'ubusa bashaka amazina yanyu mu gitabo cy'ubugingo. Utekereze, marayika wandinze nawe akakurinda akaguha umucyo nk'uyu nguyu ukomeye cyane, mbese azarushywa n'ubusa apresente izina ryanjye nawe bashakisha udahari mu gitabo cy'ubugingo? Biratangaje. Urwandiko rwa mbere rw'Abikorintho n'igice cya 10 duhereye ku murongo wa 1 haranditse amagambo avuga ngo ngiye gukoresha iminota mike yisigaye, mwihangane rwose abantu batamenyanye na Bibiliya, wenda mushaka udukaramu mwandike, kuko ubu Satani bitewe no kurwana kwa Satani navuga ngo njye nshima Imana cyane kuko buri kintu cyose Imana igikora ku mugambi wayo kandi mwiza. Yaduhaye uburyo, yampaye uburyo bwo gukora mu buryo buri super fast bwihuta cyane rwose. Abantu tumenyanye n'ibyanditswe byera turabana, ariko bibaye byiza buri gihe cyose ndi gusoma wacyandika kugira ngo uze kugenzura nk'uwiberuya urebe niba kuko utajijishijwe. Urwandiko rwa mbere rw'Abikorintho n'igice cya 10 duhereye ku murongo wa 1 haranditse ngo bene data sinshaka ko mutamenya yuko basogokuruza bose bari bari munsi ya cya gicu, kandi ko bose baciye mu nyanja yigabanije. Abisirayeli bahaguruka murabizi neza yuko bambutse inyanja itukura, kandi ngo bari bafite igicu cyabagendaga, bari bafite igicu kibakingira. Urugendo rw'Abisirayeli rutangirana neza no kwambuka nyuma yo kurya umwana w'intama. Bambutse inyanja itukura bayobowe n'inkingi y'igicu ndetse nuko n'inkingi y'umuriro. Muribuka ko ku manywa icyo gicu cyabakingiraga izuba, nijoro nabwo kikabakingira imbeho yo mu butayu cyangwa se ahantu hagiye hakaze cyane. Ubwo bwari ubuntu bw'Imana, bwakoraga muri bo. Umurongo wa 2 bose bakabatirizwa muri icyo gicu no muri ya nyanja gutegekwa na Mose, bose bagasangira ku byo kurya by'umwuka na byo kunywa by'umwuka. Nta n'umwe wasigaye, bose barabisangiye. Icyo bamwe babonaga n'abandi bose bagira gute barakibonaga kubw'ubuntu bw'Imana. Ngo ariko umurongo ukurikiye urababaje cyane, ngo kuko bose bangura cya gitare cy'umwuka cyabakurikiraga, kandi icyo gitare cyari Kristo. Amen. Aha magambo yaraneje cyane, ngo kuko banywaga kuri cya gitare cy'umwuka cyabakurikiraga, kandi icyo gitare baranagisobanuye cyari Kristo. Igihe bakibonaga ntabwo babonaga igicu, ntabwo babonaga igitare nk'ikindi, bari bazi neza yuko ari Kristo. Umurongo ukurikiyeho ni nawo ushaka ko dutindaho muri ubu butayu, ngo ariko abenshi muri bo, muri abo bantu babonye ubuntu bw'Imana ku rugero rungana rutyo, ariko abenshi muri bo Imana ntiyabashimye, nicyo cyatumye barimbukira mu butayu. Ubutayu murumva nta kintu gishwemo aho ngaho, harimo ikintu gikomeye cyane. Kwihana ni kimwe, ariko ubutayu bugomba kuboneka niyo dushaka kuzajya muri paradizo y'Imana. Ariko abenshi muri bo ntabwo Imana yabagayiye muri Egiputa, yabagayiye hehe? Mu butayu. Imico yabo yageragerejwe mu butayu. Kubera iki ubutayu rero? Umurongo wa 6 nijye hari umurongo wa 6 ngo ariko ibyo byabere kugira ngo bitubere akabarore, ngo tutifuza ibi nk'uko nabo babyifuje. Twe byabere kutubera iki? Akabarore. Bifuje ibibi, ntabwo dukwiye kubyifuza nk'uko bo babyifuza. Turasabwa kwitandukanya rero, kwitandukanya n'ikibi kugira ngo tutifuza nk'ibyo nabo bifuje. Nuko rero nimugasenge ibishushanyo nk'uko bamwe bo muri bo babisengaga. Twabonye ko basengaga na yanzuka nk'uko bamwe muri bo babisengaga, ariko ijambo ry'Imana tubwira neza yuko buri kintu cyose dukunda kurenza uko dukunda Imana
Satani arakizana akakizana mu ishusho nziza, nyamara ijambo ry'Imana tubwira yuko icyo kintu cyose cyitwa ko ari ugusenga iki? Ibigirwamana. Imana yifuza ko duhinduka ubwoko rwose buyumvira ku rugero rwo hejuru. Mbese abanyamahanga bamazemo umuntu mw'imbaraga gute? Bamumaze mw'imbaraga. Reka ndababwiza ukuri, njye ubabwira ibi bintu nigeze mbaho igihe kimwe rwose, numva nkunda gusabana n'Imana cyane, ariko igihe kiragera ntangira kujya ngira abashuti benshi, wenda wagera ahantu bari gutera urwenya, nawe ugatera urwenya, wagira gute. Ndakubwiza ukuri, abantu twakoranaga muri icyo gihe nari mfite ahantu nangiye kumara nk'ukwezi, kandi tubana igitondo n'ikigoroba, nahavuye ubwanjye amagambo yansohoye numva arakomeye cyane, ku buryo nahavuye numva nyiga ijambo ry'Imana, nkumva ntabwo riryohera nk'uko byagendaga. Tumaze mw'imbaraga. Utekereze niba umurimo ufite, inshuti ugira zitaragutesheje kukuba umuntu acyumvira Imana, ngo ariko ibyo byari kutubera akabarore. Nuko ntimugasengesho nk'uko babigiraga, kuko byanditswe ngo abantu bicajwe no kurya no kunywa, barangije bahagurutswa no gukina. Abantu baricara bakarya, barino bakicara bakanywa, ibirori. Niyo yaza amagambo akomeye cyane mu ntambara ikomeye, bavuga ngo ubwo amahoni, ngo ubwo inzogera zihamagarira abantu kujya mu bukwe zizaba zivuga, nibwo kuza k'umwana w'umuntu kuzoza gutunguranya abantu benshi. Utekereze ibirori bya none bavandimwe, biratangaje cyane. Abantu bararya bakanywa kugeza ubwo hano b'Imana, abantu sinzi, kandi icyo banywa nta kindi, inzoga za Babuloni. Inzoga z'i Babuloni nizo benshi bari kwinywera. Baravuga ngo kandi ntimugasambane nk'uko bamwe bo muri bo basambanaga, bigatuma hapfa abantu inzovu 2 n'ibihumbi 3 ku munsi umwe. Binyuze mu ijambo ry'Imana ryeruye, ntimugasambane. Kandi ntimugasambane, iryo ni itegeko, uretse no kuba ari itegeko mu mategeko 10 rivuga ngo ntugasambane. Bongeye kuri twibutsa, yavuze ngo ntimukagire gute? Ntimugasambane. Mbese nubwo ubusambanyi bw'umubiri nabwo bugeze abantu bahindutse. Efurayimu ni nk'umutsima udahiye neza, wahiye uruhande rumwe. Umuntu akava ku ruhimbi, ari umuririmbyi, ari umubwiriza nk'uko nguko ndi kubwiriza, yarangiza akajya mu busambanyi bw'ibigaragara rwose. Barahari benshi, ingero zirahari. Umuntu atajya no kugenzura, bisaba ikindi n'ikindi. Ijambo ry'Imana tubwira ko ibyo bwabyo Yesu Kristo ubwe yarivugiye ngo nureba umugore wundi akamwifuza, akanya bamaze gusambana nawe hehe? Mu mutima. Ariko ntabwo ari ijambo ry'Imana rivuga gusa, kuko ryatubwiye ngo ntimugasambane. Ubwo busambanyi nta kindi ni ugufata inyigisho z'ibinyoma ukazihuza n'iki? N'ukuri. Ibyo binyoma bya Babuloni dukomeje kubona. Twabonye Hezekiya ahamagazwa, arangije ajya muri ekumenizmu. Mbese ko kwifatanya barakwari kwemewe n'Imana? Kandi si ubutumwa bazanye ntabwo Abisirayeli babwumvise, barabwumvisha, ariko bubabwira ngo nta kibazo rwose. Niyo mpamvu mujye kubona ukabona tinyabona mugiye kwigisha, mugiye gukura amavuna, ariko ntimukavuge ibi rwose. Mwe kwigisha Danieli, mwe kwigishwa ibyahishuwe, ati kuko ibyo bintu rwose bizana amacakubiri. Nyamara igihe cyageze abantu bakajya barabivuga nta kibazo. Ariko uyu munsi none byagenze bite? Hari aho abantu bahuriye twebwe tutagize gute? Tutamenye. Niyo mpamvu ubwo tutabizi ngo abami babo bose baraguye, nta n'umwe ugitabaza Uwiteka. Kubw'ibyo nibyo babwira abantu, se niki? Bababwiye ngo wowe ibyiringiro byawe ushaka kundwanya ni byiringiro ki? Ati iyo Mana wibwira ko izagutabara, ntizagutabara. Niko babanje kumubwira Hezekiya, niko bamubwiye ngo ntabwo iyo Mana izagutabara. Igitabo cyo turangiza ayo magambo avuga ngo nk'uko bamwe babyifuje, abantu benshi bakaharimbukira. Ngo kandi ntimukagerageze umwami wacu nk'uko bamwe muri bo bamugerageje bakicwa n'inzoka. Baravuze ngo ibyo byari kutubera akabarore, kandi byandikiye kuduhugura twebwe abasohore bo n'imperuka y'ibihe. Ibyo bintu byabereye mu butayu. Nuko rero uwibwira ko ahagaze yirinde atagwa. Uwibwira ko ahagaze yirinde atagwa. Nshuti y'Imana, ijambo ry'Imana twaraye tubonye amagambo akomeye cyane mu rwandiko Pawulo yandikiye n'ubundi muri iki rwandiko rw'Abikorino igice cya 13 umurongo wa 5. Rwandiko rw'Abikorino igice cya 13 umurongo wa 5 handitse amagambo akomeye cyane avuga ngo ngaho nimwisuzume ubwanyu, mumenye yuko mukiri mu byo twizera, kandi mwigerageze. Mbese iki cyaba ari cyo gihe cyiza cyacu twebwe twicaye hano, ko tugomba kwisuzuma ubwacu, tukigerageza, urakoze cyane Liyonso kudushyiraho iryo somo. Ngaho nimwisuzume ubwanyu, mumenye yuko mukiri mu byo twizera.
gaho natwe nidusuzume dushingiye kuri mu gitabo twabonye cya mbere cya kabiri cy'Abami igice cya 18 ugakomeza ngaho ni mwisuzume ubwanyu. Mbese turacyari mu byo twizera? Icyo gisubizo cyawe kigumana, ariko mu mutima ndabizi ko ari cyo utanze. Kigumana ntabwo ngumbye ngishyire hamwe. Mbese turacyari mu byo twizera, usuzume. Birababaje cyane. Mbese ntimwari mwamya kandi ntimuzi yuko Yesu Kristo ari muri mwe, ati keretse mubaye abagira gute? Abagawa. Twe kuboneka mu ruhande rw'abagabo. Wibwira ko ahagaze yirinda atagwa. Nta kigeragezo kibasha kubageraho. Umva aha, nta kigeragezo kibasha kubageraho kitari rusange mu bantu, kandi Imana niyo kwizerwa, kuko itazabakundira ko kugeragezwa ibiruti byo mushobora, ahubwo hamwe n'ikigeragezo izabacira kanzu. Haleluya. Kuri buri kigeragezo cyose Imana izaca kanzu, ariko ntabwo izacira kanzu abantu batangiye kugira ubwoba. Cyangwa y'Imana tubwira ngo irega abanyabwoba n'abatizera byahishuwe. Abanyabwoba n'abatizera umugabane muzajye kuwushaka muzawubona, ni inyanja yaka umuriro n'amazuku. Gusa ubwo ni ubugingo. Ngo kuri buri kigeragezo cyose Imana izabacira kanzu kugira ngo mubone uko mubasha kukihanganira. Uburyo ngo hatabonetse ubuntu bw'Imana kwihanganira ikigeragezo mu buryo bwose bushoboka ntabwo byashoboka. Kubera iki rero? None aba bantu babonye Imana ubwayo n'amaso yabo, bakabana na Mose ababwira ngo ngewe Imana yavuganye nanjye, yankoreye ibi niba bafite ibyo bihamya, baragiye rwose bakagenda bagateshuka bakareka Imana. Murumva niba twebwe uyu munsi mukurikije ukuntu twagiye dusigingira kubera ingaruka z'icyaha, bimeze bite twebwe? Urwandiko rwa mbere rwa Petero igice cya 4 duhereye ku murongo wa 18. Kandi niba biruhije ko abakiranutsi bakizwa, mbese igihe baryaga umwana w'intama bakabatizwa, bari bizwa abakiranutsi mu maso y'Imana, nta gushidikanya. Nibyo, urakoze cyane. Bari bahindutse abakiranutsi. Imana yari bakeye nk'abana bo mu muryango wayo, kuko ari bizeye igitambo cya Yesu. Ariko baratubwiye niba biruhije ko abakiranutsi bakizwa, utubaha Imana n'umunyabyaha bazabahe. Aho nawe havuye, ubwo urumva bazabahe. Niba biruhije ko abakiranutsi bakizwa, utubaha Imana n'umunyabyaha ubwo bazabahe. Barangije barakomeje baravuga ku murongo wa 19. Nuko rero umve neza, nuko rero ababazwa muri ya nyanja, urakoze cyane, ngo nuko rero ababazwa nk'uko Imana ibishaka nibabitse uwo muremyi wo kwizerwa ubugingo bwabo. Amen. Nibarangiza bagumye gukora neza. Mwibuka umurongo twasomye wo muri weruka igice cya 14 urakoze cyane Claudine, rwose umugabane n'uwo nguwo ni mu nyanja yaka umuriro n'amazuku, nta handi bazajya. Igice umurongo wa 14 urwandiko rwa mbere Paulo yanditse aravuga ngo yamagambo katuri gusireba mu gice cya 10 batubwiye ngo nta kigeragezo kibasha kubageraho kitari rusange mu bantu, kandi Imana niyo kwizerwa, kuko itazakundira ko kugeragezwa ibiruti ibyo mushobora, ahubwo hamwe n'ikigeragezo izabacira kanzu kugira ngo mubone uko mubasha kubyihanganira. Amen. Umurongo wa 19 urwandiko Petero yanditseho mu gice cya 4 aravuga ngo nuko rero ababazwa nk'uko Imana ibishaka. Ubwo hari n'ababazwa nk'uko Imana itabishaka, ariko ababazwa nk'uko Imana ibishaka, nk'uko Imana ibishaka nibabitse uwo muremyi wo kwizerwa ubugingo bwabo. Icyo dusabwa ntabwo ari uko tugomba kurwana, ahubwo ni ukubitsa Uwiteka ubugingo bwacu, kugira ngo mubone uko mubasha kukihanganira. Igitabo cy'abakurambere n'abahanuzi mu cyigisho cya 26 ikivuga ngo urugendo rwo kuzerera mu butayu, ndavuga ku amagambo ngiye gusoma none nayakuye mu gitabo kiri soft, ni ku ipaje y'194, ni paragraphe ya mbere. Haranditse ngo abakurambere n'abahanuzi ikirisho cya 26 mu cyandike, wenda kubera ko abantu bafite ibitabo version nyinshi zigiye zitandukanye, aya magambo muzasangamo. Bahise bavuga ngo amateka y'imibereho y'Abisirayeli mu butayu. Umve neza, amateka y'Abisirayeli mu butayu yanditswe ku bw'inyungu za Isirayeli y'Imana kugeza ku iherezo ry'ibihe. Yanditswe ntabwo ari amateka yo kuva muri Egiputa, ni amateka y'ibyabereye mu butayu, yanditswe ku bw'inyungu za Isirayeli yo mu bihe byose. Ngo amateka y'uburyo Imana yagenjereje Abisirayeli
bazereraga mu butayu mu rugendo rwabo, bakubita hirya no hino mu guhura n'inzara n'inyota n'umunaniro kwabo, ndetse no mu kwigaragaza gukomeye kw'imbaraga yayo ngo ibahembure, yuzuye imiburo n'imuguro ku bwoko bwayo bwo mu bihe byose. Ariko ubundi ubutayu ni iki? Ubutayu uko biri kose tugiye kureba, reka mbaze, ubutayu ni ibebe donc ubutayu ni iki? Ubutayu burya ni ahantu, reka mvuge ngo ni ahantu hatagira amazi. Ndumva ibyo ari ibintu duhuje na benshi, abasha kuboneka mu buryo buruhije cyane. Ubutayu ni ahantu hataragira amazi. Ubutayu ni ahantu haboneka ibyo kurya wenda bigoranye niba binahaboneka. Ubutayu ni ahantu haba izuba ryinshi cyane. Ubutayu ni ahantu utapfa kubona ubwugamo bwa rya zuba ryinshi buba buhari. Wenda iyo niyo miterere mikeya y'ubutayu. Tuntu mutwandike, ahantu hatagira amazi, hatagira ibyo kurya cyangwa se biboneka bigoranye, ahantu haba izuba ryinshi kandi utabona aho uryikingira, wenda n'ibindi namwe mushobora kongeraho. Hari impamvu y'izo ngingo turi buze kugarukaho. Ayo mateka rero yo kuba ahantu nk'aho ngaho, Imana yahishemo ubutumwa yego iyi si. Ubutayu nibwo iyi si yacu iriho rwose, nibyo barangije baravuga ngo, bakomeje muri aya magambo bakwembere y'abahanuzi ngo ibyabaye ku baheburayo bitandukanye. Amagambo ngiye gusoma ko afite ibitabo mu yaca bakarongo kubayabonye. Ibyabaye ku baheburayo bitandukanye byari ishuri bategurirwamo kuzaba aho basezeraniwe muri Kanani. Amen. Ni ukuvuga ngo mbere y'uko bagera i Kanani bagombaga kubanza guca mu ishuri ryo mu butayu kugira ngo Imana ikore ikirere. None mu butayu Imana ari kubihakorera iki? Ryari ishuri bagomba kubanza gucamo kugira ngo Imana ibategurire kujya muri Kanani. Mwibuke neza yuko Yesu mbere yuko ajya ku musaraba, Luka 4, Matayo 4, haratubwira ngo Yesu amaze kubatizwa ajyanwa n'umwuka kugeragezwa mu butayu bwo kugeragerezwamo. Ntabwo yijyanye. Uyu munsi none abantu bagiye bagira ahantu ngo bagiye twe dutuye ahantu tuba ni mu cyaro, ariko njye ndeba abantu umuntu akagenda akaviwa akamara nk'iminsi 3 cyangwa icyumweru ngo yagiye mu butayu. Ese ubutayu ni ahantu? Ndabwiza kuri ubutayu ntabwo ari ahantu tugiye kuza kubibona. Niba ari ishuri, bura ntabwo ari ahantu. Ubutayu ni imibereho tugiye kuza tubirebe. Ngo ibyabaye ngo ryari ishuri bagomba kwigishirizwamo kugira ngo babone kujya muri paradizo y'Imana. Ngo Imana yifuza ko muri iki gihe ubwoko bwayo, mu biki Imana yifuza muri iki gihe, yifuza ko muri iki gihe ubwoko bwayo bwongera kwigana umutima woroheje n'umwuka wemera kwigishwa, bukareba igeragezo Isirayeli ya kera yanyuzemo kugira ngo bubashe guhwiturwa mu mwiteguro wabwo wo kujya muri Kanani yo mu ijuru. Amen. Imana yifuza ko muri iki gihe ubwoko bwayo bwongera kwigana umutima woroheje n'umwuka wemera kwigishwa. Nuko izi neza yuko abenshi batazemera kwigishwa. Ubwo butayu ni ukuvuga nabi, ni ukumva nabi ijambo ry'Imana. Murakoze cyane. Tugiye kuza tubirebe. Imana yifuza ko muri iki ubwoko bwa bwongera kwiga icyo cyigisho ngo kugira ngo nabo kizabategurire kujya muri Kanani yo mu ijuru. Batubwiye ngo ibigeragezo bagiye bahura nabyo byari ishuri. Imana yari igendereye iki? Icisha Abisirayeli mu butayu. Yari igendereye iki? Ibacisha mu butayu. Ugutegeka kwa 2, isomo mushiki wacu yadusomeye igice cya 8 umurongo wa 2, nge ndasoma n'uwa 3. Ugutegeka kwa 2 igice cya 8 umurongo wa 2 n'uwa 3. Kubera iki Imana yashimye kubacisha mu butayu? Mu byumve. None kubera iki ubutayu sasa? Umurongo wa 2 handitse ngo, kandi ujye wibuka urugendo rwawe rwose rwo mu butayu Uwiteka Imana yawe yakuyoboyemo iyi myaka uko ari 40 urwari rurangiye, kugira ngo mwumve impamvu yabayoboye muri ubwo butayu, ko ari ukugira ngo igucishe bugufi. Amen. Ubwo icyambere, ubutayu ni ahantu umuntu agomba kwigishirizwa gucishwa bugufi, ubwibone bukarangira mu mutima. Amen. Imana ngo ujye wibuka ngo Uwiteka Imana yakuyoboyemo iyi myaka uko ari 40 kugira ngo igucishe bugufi. Icya kabiri, ikugerageze imenye ibyo mu mutima wawe. Bavandimwe, ubutayu ni ahantu cyangwa ni imibereho.
ndagira cyakora muri comment. Ubu dushingiye kuri iri somo kugira ngo ikugerageze igucishe bugufi, nirangiza imenye ibyo mu mutima wawe yuko wakwitondera amategeko yayo cyangwa utayitondera. Urakoze cyane Etienne, ni imibereho Sam, urakoze cyane Mignone, Joseph Lionso n'abandi benshi cyane. Ijambo ry'Imana tugaragariza yuko ubutayu ni imibereho. Iyo mibereho y'ubutayu rero nigomba kudutegurira kuzaba naho Imana itugeragereza ngo irebe niba tuzumvira amategeko yayo cyangwa tutazayumvira. Umurongo wa 3, yagucishije bugufi igukundira ko wicwa n'inzara. Imana yarabyemeye. Ubwo none ni ukugeragezwa noneho sasa. Yagucishije bugufi igukundira ko wicwa n'iki? Naha ijambo ry'Imana mwibuka amagambo twasomye mu ntambara ikomeye ngo ikigeragezo kituri imbere kizadusaba kugira kwizera kuzihanganira n'inzara. Imana yemeye binyuze mu kugira ngo abantu bacishwe bugufi bagomba no kugira ubwo n'ibyo kurya bagomba kugira kuba babibura, kandi atari uko Imana itashaka kubibaha, ahubwo irashaka kugira ngo ibagerageze irebe ukwizera kwabo. Ngo yagucishije bugufi igukundira ko wicwa n'inzara, ikugaburira manu wari utazi n'abasekuruza banyu batigeze kumenya, kugira ngo ikumenyeshe yuko umuntu adatungwa n'umutima gusa, ahubwo yuko atungwa n'amagambo yose ava mu kanwa k'Uwiteka ari yamutunga. Amen. Icyatumye ikora ibyo ni ahantu umuntu abasha kwirukanwa mu kazi, ni ahantu umuntu rwose ashaka agomba kubona kubwo gutandukana n'inshuti, azahomba n'ibyo mu isi by'ibigaragara. Ariko ibyo bintu Imana nta kindi kizamukomeza, nuko agomba kuba atunzwe n'ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana rizamubera umutima, ijambo ry'Imana rizamubera amazi y'ubugingo. Azabona yuko ijambo ry'Imana ritubwira ngo rwose mwihungabanywa erega. Njya nibuka uwitwa Eliya ahunga yaragiye gukubitira iminsi 40 atarya kandi atajya gute atanywa. Ntabwo Imana yari izi neza yuko yari iyobowe kuba yamushakira ibyo kurya, ntabwo ari we yuko ari umuntu wayo, ariko Imana ifite ukuntu izatunga wa muntu ibigerageza ngo irebe ikigendereye n'iki, ikugerageze imenye ibyo mu mutima wawe yuko wakitondera amategeko yayo cyangwa utayitondera. Bantu b'Imana, ntabwo ikiri hano bure ibi bigeragezo tugiye kureba hano ntabwo ari ugutangazwa kwa dimanche, oya, kuko dimanche ntabwo mbese ikibazo. Dimanche nizatunganya imico yacu. Njyabo turi kumwe hano bari kunsubiza yuko ari oya. None mu itangazo rya dimanche nibwo Imana cyangwa se icyo kigeragezo nicyo kizatunganya Jafet rwose, oya n'abandi benshi ashwi rwose. Biragaragara yuko hari ikigeragezo navuga karundura giheruka, ariko na mbere yuko ikigeragezo cya dimanche gitangazwa, abana b'Imana bagomba kuba baramaze gucishwa bugufi, imitima yabo yarageragejwe kugira ngo irebe neza, imenye neza yuko abantu bazasigara bayitondera kandi bakumvira amategeko yayo. Mu ntambara ikomeye amagambo menshi abenshi twasomye mu ntambara ikomeye 126 baretse baravuga ngo ubwo umugabo uteye ubwo buzaba wegereje, ngo benshi mu bantu bavuga yuko beza ubutumwa bwa Marika wa 3 ariko bakaba batarejejwe binyuze mu kumvira kwa kuri, bazava ku cyejo. Ngo nimwumva bazava ku cyejo, maze nibarangiza ngo bifatanye n'abarwanya ubwo butumwa, ngo ubwo bazaba bifatanyije nabo nibo bazahinduka abanzi gica bakomeye babo bizeraga kimwe. Kiratangaje cyane. Imana iduhe kumva neza icyo umugambi wayo kuri twebwe. Dukomeje ku murongo wa 14 w'icyo gice turi gusoma cyo mu gutegeka kwa 2 umurongo wa 14 kugeza umurongo wa 16. Noneho nyuma y'uko iby'Imana ibategetse bavuga ngo uzirinde umutima wawe we kwishyira hejuru. Amen. Kuko yatubwiye ngo Imana yifuza kuducisha bugufi. None rero ubwo amagambo ageze mu matwi yanjye nawe, uzirinde we kwishyira hejuru ngo wibagirwe Uwiteka Imana yawe yagukuye mu gihugu cya Egiputa, mu nzu y'uburetwa, ngo ikakuyobora inzira yo muri bwa butayu. Umurongo wa 15 ikakuyobora inzira ica muri bwa butayu bunini kandi buteye iki ubwoba. Ese nizo ushaka kugira ubwoba bw'imibereho. Uyu munsi hano n'umuntu ararwara guzanya ibintu byakomeye yaburi. Mbese bantu b'Imana tubuze kwizera Imana. Koko mbese koko Yesu umwana w'umuntu naza azasanga kwizera kukiri mu isi. Baravuze ngo ikakuyobora inzira ica muri bwa butayu bunini kandi buteye ubwoba, burimo inzoka z'ubusabwe butwika.
na sikoropiyo n'ubutaka bugwengeye butarimo amazi, ikagukurira amazi ku gitare kirushaho gukomera, ikakugaburira amanu mu butayu iyo basokuruza banyu batigeze kumenya, kugira ngo igucishe bugufi, ikugerageze, ibone uko izakugirira neza ku iherezo ryawe. Amen. Icyo Uwiteka agendereye ni ukugira ngo atumenyeshe yuko uko gucishwa bugufi kwacu kuzatuma itugirira neza, ariko ryari ku iherezo, kuko abatangiye. Amen. Hosea, kuko abatangiye urwo rugendo atari bo bazarurangiza. Ariko mu by'ukuri koko niba biruhije ko abakiranutsi bakizwa, iherezo ry'utubaha Imana n'umunyabyaha rizabiriye. Biratangaje cyane. Matayo igice cya 5:48 hari amagambo twese tumenyereye bavuga ngo namwe mwe mukiranutse nk'uko so wo mu ijuru akiranuka. Amen. Ikibazo ni iki ngiki. Mbese maze ikibazo gisa n'icyoroshye. Mbese iyi mibereho irashoboka? Namwe mwe mukiranutse nk'uko so mu ijuru akiranuka. Iyi mibereho irashoboka? Nta gushidikanya irashoboka rwose. Ni ubwiramutse idashoboka, ijambo ry'Imana ryaba ribeshya. Yego rwose Riyonso, iyi mibereho irashoboka, kandi ntabwo ari twe tuzabikora. Samu arakoze cyane, muri Yesu Kristo birashoboka cyane. None se Imana izabikora ite kugira ngo tugere kuri rwa rugero? Niba tuzabana n'Imana mu bwami bwayo rero, niba tuzabana n'Imana mu bwami bwayo, dukeneye kwiga no kugira inararibonye cyangwa se experience yo muri buriya butayu, yo muri ubu butayu. Igitabo cy'abakurambere n'abahanuzi y'amagambo twasomye ku ipaji 94 handitse ngo ibyabaye ku baheburayo bitandukanye byari ishuri bategurirwagamo kuzaba aho basezeraniwe muri Kanani. Imana yifuza ko muri iki gihe ubwoko bwe bwongera kwigana umutima woroheje n'umwuka wemera kwigishwa, bukareba ibigeragezo Isirayeli kera yanyuzemo, kugira ngo bubashe guhwiturwa mu mwiteguro wabwo wo kujya muri Kanani yo mu ijuru. Uwiteka arifuza ko dusubira muri ayo mateka. None Imana izabigenza gute kugira ngo iyo mico yacu yubakwe igere kuri rwa rugero? Abantu bafite igitabo cy'uwifuzwa ibihe byose, ntabwo uwifuzwa ibihe byose mu cyigisho cya 9, njye amagambo ngiye gusoma ari ku ipaji ya 39. Icyo mfite hano, igitabo mfite hano kiri ku ipaji ya 39, ariko n'abafite ikiri soft, abakoresha application ya Ellen G. White Estate, ayo magambo bihuye neza. Hari amagambo akomeye cyane nifuza ko dusangira. Paji ya 39 baravuze ngo ababyeyi ba Yesu bari abakene. Biratangaje. Ababyeyi ba Yesu bari abakene. Ni isi ya 3, ni paragrafu ya 3 heri hasi. Mwumve, baravuze ngo ababyeyi ba Yesu bari abakene, kandi batungwaga no kwiyuha akuya bya buri munsi. Yari amenyereye ubukene, kwibabaza no kutabona ibyo akeneye. Uwo ni Yesu. Yari amenyereye ubukene, kwibabaza no kutabona ibyo agize gute, ibyo akeneye. Mwumva amagambo kuri cyaranejeje cyane. Iyi mibereho kuri we yaringa bimukingira. Mwumva imibereho ikingira abana b'Imana. Iyi mibereho kuri we yaringa bimukingira. Ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo nta kindi rigomba kugaburirwa abana b'Imana ni manu. Ni icyigisho cya 9. Icyigisho ni icya 9. Icyigisho ni icya 9, paji ya 39 rwose. Ngiye aho icyo mfite nicyo ni hari. Kuri we yaringa bimukingira. Mu mibereho ye yuzuye guhihibikana, nta gihe cy'imfabusa yigeze aha ibyamushuka. Urakoze cyane Samu udushyira ayo magambo na nisubikurikiyeho uze kwidushyiriraho. Mu mibereho ye, ngo mu mibereho ye yuzuye guhihibikana, nta gihe cy'imfabusa yigeze aha ibyamushuka, nta gihe cy'imfabusa yigeze akingurira ibyakwangiza imibereho ye. Uko bishoboka kose yakinze amarembo yose umushukanyi yanyuramo. Amen. Uko bishoboka bikungana iki kose. Twaraye tubonye nimugoroba yuko yangaga kujya mu mirimo ya gisore, yanga kujya mu mirimo mu mikino ya gisore, akanga korera ibyo abandi bareba, kuko iteka ryose yabaga avuga ngo umusore azeza inzira yate, azayezesha kuyitondera no kubahiriza ijambo ry'Imana. Ati kandi nabiki ijambo ryawe mu mutima wanjye kugira ngo ntagucumuraho. Aya magambo ari muri Zaburi 119 umurongo wa 11. Barangije baravuga ngo ntabwo cyajyaga kumushoboza gukora ngo uko bishoboka kose yakinze amarembo yose y'umushikanyi yanyuramo. Inyungu cyangwa ibinezeza, kogezwa cyangwa guhinyurwa, byose nta cyashoboraga kumutera kwifuza gukora icyaha. Amen.
ibigeragezo mwumve rero hepfo gato gukora icyaha yari afite ubwenge butuma amenya ikibi n'imbaraga zimubashisha kukirinda. Umurongo paragarafu ikurikira avuga ngo Kristo niwe wenyine wabaye kuri iyi si adakora icyaha, nyamara imyaka hafi ya yose 30 yayimaze abana n'abaturage b'i Nazareti b'abanyabyaha. Iki ni icyigisho gikomeye ku batekereza ko bigomba guterwa n'aho utuye cyangwa amahirwe ugira cyangwa imigisha kugira ngo ubone kubaho imibereho izira inenge. Hari abantu bati rwose ati wenda uriya ngewe ngeze kuri ibi rwose nakubaha Imana, ngeze kuri ibi nakubaha Imana, mbanye n'aba ngaba nakubaha Imana. Ibyo bintu biratubwiye ngo ni icyigisho gikomeye mu bukene bwa Yesu. Yabaye adakora iki? Adakora icyaha. Yabaye adakora icyaha. None baratubwiye ngo hari amagambo akomeye cyane akurikira avuga ngo ibigeragezo. Magambo ndisamu nayo uze kuyadusharinga niba utashyizeho ngo ibigeragezo. Ibintu mu byandike cyo ni kimwe. Ibigeragezo rimwe, ubukene kabiri, ibyago byiyungikanya. Aya magambo muyumve, ibigeragezo, ubukene n'ibyago byiyungikanya. Nka bya bindi byabaye kwa Yobu. Yobu akaba yicaye ateze amatwi ari kumubwira ngo inka n'ubucyo byose biragiye. Yaba atararangiza akabona umuntu uje kubwira ngo n'inzu n'abana bawe bari bari aha hano n'inzigize gute ibaguyeho bose bashize ninge gusurokotse. Ibyo bintu uko genda byiyongekanya ngo ibigeragezo, ubukene, ibyago byiyongekanya nibyo bikoresho dukeneye kugira ngo tubashe gukura no gukomera mu by'umwuka. Sinzi niba hano muravuga ngo amen. Ati ibigeragezo, ubukene, ibyago byiyungikanya nibyo bikoresho dukeneye kugira ngo tubashe gukomera mu by'umwuka. Amen. Ibyo ngubwo ubutayu koko naho tugomba koko gutorezwa. Imana ikareba niba twabasha kuyumvira cyangwa tutayumvira. Urwandiko rwa kabiri rwa Petero hase koko wamugani. Urwandiko rwa mbere rwa Petero igice cya 4 dore ku murongo wa mbere, so umurongo wa mbere no wa kabiri. Urwandiko rwa mbere rwa Petero igice cya 4 umurongo wa mbere no wa kabiri handitse ngo haranditse ngo nuko akubageze reka dusome urwandiko rwa mbere igice cya 4 umurongo wa mbere handitse ngo nuko ubwo Kristo yababarijwe mu mubiri muba ariko namwe mwambara uwo mutima we nk'intwaro. Amen. Kristo yababarijwe mu mubiri, twe turasabwa kwambara umutima we ukatubera intwaro. Amen. Biratangaje uburyo twese dusenga dusaba ngo Imana ibiturinde. Yo, biratangaje rwose. Nyamara nibyo bikoresho dukeneye kugira ngo tugere ku mico y'Imana. Ngo nuko ubwo Kristo yababarijwe mu mubiri muba ariko namwe mwambara uwo mutima we nk'intwaro. Amen. Umurongo wa kabiri, kuko ubabarizwa mu mubiri aba amaze kureka ibyaha ngo ahwereke amare iminsi isigaye akiri mu mubiri, atakigengwa n'irari rya kamere yo muntu, ahubwo akora iby'Imana ishaka. Kuko ubabarizwa mu mubiri ni wamaze kureka iki? Ibyaha. Musone niba ugikunda ibyaha, niba ngikunda ibyaha, umutima wa kamere ari ukiyoboye kurenza uko mwuka w'Imana yaba ayoboye. Mu Bagalatiya 5:16 haratubwira ngo nuko muyoborwe n'umwuka nubwo mutazakora ibyo kamere igize gute irarikira. Kuko ubabarizwa mu mubiri we aba yamaze kureka ibyaha kugira ngo amare iminsi isigaye atakigengwa n'irari rya kamere y'abantu, ahubwo akora iby'Imana ishaka. Kandi nukora iby'Imana ishaka, ndakubwiza ukuri uzahita utangira kubona intambara z'abantu mwabanaga. Mu gitabo cy'ubutumwa bwatoranijwe umuzingo wa mbere paje 58 kimwe cy'umuhondo baranditse ngo abavuga ukuri nk'uko kuri muri Yesu bazahembwa gutukwa no kurwanywa. Icyo cyo uzahembwa cya mbere, uzatukwa no kurwanywa, kandi nta kindi icyo akora. Niba ufite impamvu igutera gukora ibyo ukora biturutse mu ijambo ry'Imana, urahirwa kandi uzahabwa ubugingo buhoraho. Mu gitabo cy'amahirwa ni bande nje mfite cya kindi kimwe cya mbere cy'ubururu, ariko ku bafite soft kare twahoze tukiga, ku bafite ikiri soft ni page ya 14. Murebe kuri page ya 14 murebe kuri page ya 12. Icyo mfite hano ni kuri page kimwe gifite igifuniko cy'ubururu, ku bakiribuka ni page ya 14 niyo ngiye gusoma. Mwumve Imana ikoresha kugira ngo tugeze kuri ya mibereho yo kuba ngo namwe mukerutse nkuko so mwijura kiranuka. Twatangiye kubyumvaho.
baravuze ngo Imana ikoresha ibigeragezo byo mu mibereho y'abantu kugira ngo bikure ububi n'imbogamizi mu mico yacu. Amen. Ni iki Imana ikoresha ngo ikure imbogamizi mu mico yacu no mu mibereho yacu? Ngo Imana ikoresha ibigeragezo byo mu mibereho y'abantu kugira ngo bikure ububi n'imbogamizi mu mico yacu. Ngo uko bikerera ibyo bigeragezo, uko bikerera, uko bitema, uko bisena, uko birabagiranisha, uko byeza, ni ibintu bibabaza. Nta muntu wakwishimira kubaho yumva mu mubere isa n'imugerageza. Ariko ngo uko bikerera, uko bitema, uko bisena, n'uko biconga, ni ibintu bibabaza. Baravuze ngo birakomeye kunyuzwa munsi y'ingasire y'urusyo. Ngo ariko ibuye rimaze kuringanizwa niryo rishyirwa ahantu haryo mu rusengero rwo mu ijuru. Amen. Iryo buye rimaze gucongwa gutyo, iryo rimaze gutunganywa, ibi byose byakuwemo, niryo rishyirwa mu mwanya mwiza mu rusengero rwo mu ijuru. Ntabwo umwami akoresha igikoresho cy'amanjwe umurimo nk'uwo wo kwitonderwa kandi utunganye, keretse amabuye y'igiciro cyinshi yatunganijwe kubakishwa ingoro y'Imana. Amen. Imana ikoresheje ibigeragezo ngo uko bigenda bitema, uko bikerera, uko bisena, Imana igenda irushaho gutunganya imico y'abana bayo. Ndumva twashaka umusozo kugira ngo bize kutworohera. Kadushaka umusozo. Yakobo igice cya mbere umurongo wa 12. Yakobo igice cya mbere umurongo wa 12 yanditse ngo hahirwa umuntu wihanganira ibimugerageza, kuko namara kwemerwa azahabwa ikamba ry'ubugingo. Hahirwa umuntu utarwanya ibimugerageza, ahubwo hahirwa umuntu ubyihanganira, kuko namara kwemerwa. Urumva ngo binyuze mu bigeragezo niho twemererwa imbere y'Imana. Uko twitwara ku byo tubura, ku kutabona ibyo dukeneye, ku kutabona ibyo dukeneye kandi bigaragara nk'uko twabonye mu mibereho ya Yesu. Ngo iyo mibereho yo kuba atabona ibyo akeneye, iwabo kubera ko bari abakene, ngo iyo mibereho kuri we yaringa bimukingira. None baratubwiye ngo hahirwa umuntu wihanganira ibimugerageza, kuko namara kwemerwa azahabwa ikamba ry'ubugingo, iry'Imana yasezeraniye abayikunda. Amen. Yesaya igice cya 45 umurongo wa 7 niwo mwanditse ngo ninjure mu mucyo n'umwijima, mwazana amahoro n'amakuba. Imana izana amahoro ikazana n'iki? Nubwo amahoro Imana yatanga. Abaroma 5 umurongo wa 2 ati nuko rubwo kwajwe n'ubuntu bwo kwizera dufite amahoro ku Mana. Ariko tubonye neza yuko ntabwo asigana. Ngo Imana ikoresha ibigeragezo byo mu mibereho y'abantu kugira ngo ibakuremo imyanda no guhumana kose. Ngibyo rero ngiye impamvu ubwo abantu babyumviraho. Ngo ninjye ure mu mucyo n'umwijima, nkazana amahoro n'amakuba. Njye Uwiteka ninjye ukora ibyo byose. Wajuruwe tonyanza n'ikirere gisandare gukiranuka kuvuye mu ijuru. Isi nikinguke habonekemo agakiza, irememo no gukiranuka. Njye Uwiteka ninjye wabiremye. Inyandiko zibanze paje 59. Paje 59. Paje 59 haranditse amagambo avuga ngo muri iki gihe cy'ishungura dukeneye guterana umwete no gukomezanya. Niba ari igihe abana b'Imana bakeneye gukomezanya, ni muri iki gihe cy'ishungura kandi rikomeye. Ubwo njye mfite cya kindi gitukura, ku bafite ibindi ntabwo nzi paje ngo ni zingahe. Icyo ndi gukoresha ni paje 59 kimwe gitukura. Ngo muri iki gihe cy'ishungurwa dukeneye guterana umwete no gukomezanya. Muri iki gihe ibishuko bya Satani birakomeye cyane kuruta uko byari biri imbere, kukazi yuko igihe cye ari kigufi kandi ko vuba bidatinze byose bizafatirwa umwanzuro, ari uw'ubugingo cyangwa uw'urupfu. Ibyo bintu Satani abizi neza ko vuba bidatinze buri kintu cyose kizafatirwa umwanzuro. Barongera bavuga ngo ntabwo bari igihe cyo guheranwa no gucika intege n'ibigeragezo. Iki ntabwo ari igihe cyabyo. Ntabwo ari igihe cyo gucika intege n'ibigeragezo. Tugomba kwihanganira imibabaro yacu yose kandi tukiringira byimazeyo Imana ya Yakobo ari ishobora byose. Tugomba kwiringira byimazeyo Imana ya Yakobo ari ishobora byose. Imana yanyeretse ko ubuntu bwayo buhagije mu bigeragezo byacu byose.
kandi nubwo byaba bikomeye cyane kurusha uko byari bimeze mbere, nyamara niba twiringiye Imana by'ukuri dushobora gutsinda ibishuko byose, kandi kubw'ubuntu bw'Imana tuzabisohokamo tunesheje. Amen. Kandi kubw'ubuntu bw'Imana tuzasohoka muri ibyo bintu tunesheje. Ati si kubw'imbaraga, si kubw'amaboko, ati ahubwo ni kubw'umwuka wanjye. Reka dusome Abaheburayo igice cya 12. Igice cya 12, igice cya 12 cy'Abaheburayo, igice cya duhere ku murongo wa mbere tuheza ku murongo wa 6. Handitse ngo twamaze kubona iby'Abisirayeli. Muribuka amagambo twasomye akomeye cyane batubwiye ngo abo bantu banyoye ku gitare bakajya kuri manu yahishwe, bakarya kuri kigwamutsi, kuri cya babona ubuntu bw'Imana umunsi ku wundi. Batubwiye ngo ariko abenshi muri bo Imana yageze gute? Ntiyabashimye. None nibitarabashimye mu bantu kandi bari bagiriye ubuntu bw'Imana. Haranditse umurongo wa mbere w'igice cya 12 cy'Abaheburayo ngo nuko natwe ubwo tugoswe n'igicucu cy'abahamya bangana batyo. Ntabwo ari mu gice cya 11 ngewe ndi kuvuga. Hari abo mu gice cya 11 cy'Abaheburayo batubwira intwari zo kwizera, ariko nano harimo ibigwari byo kwizera. Ibigwari byo kwizera byarimbukiye mu butayu. Nuko ubwo tugoswe n'igicucu cy'abahamya bangana batyo, twiyambura ibituremerera byose n'icyaha kibasha kutwizingiraho vuba. Ubwo dufite igihamya cy'abantu bangana kuriya, twiyambura ibituremerera byose n'icyaha kibasha kutwizingiraho vuba, dusiganirwaho dutegekwa twihanganye, dutumbira Yesu wenyine ari we banze byo kwizera kandi ari we ugusohoza rwose. Yihanganiye umusaraba kubw'ibyishimo byamushyizwe imbere, niyita ku isoni zawo, yicara iburyo bw'intebe y'Imana. Nuko muzirikane uwo wihanganiye ubwanzi bw'abanyabyaha bukomeye butyo, kugira ngo mudacogora mukagwa isari mu mitima yanyu. Amen. Rwose he kuba gusubira inyuma, he kuba gucika intege muri iki gihe cy'ishungura rikomeye. Mwebweho mwumva amagambo kuri cyo ngo twebweho ntimurageraho muvusha amaraso mu ntambara murwanya ibyaha, kuko uwo Uwiteka akunze ari we ahana, kandi akubita ibiboko abo yemera bose ko ari abana be. Nuvuga ngo abantu Imana yemera ko bageragezwa rero muri ubu buzima, na abakubita ibiboko nabazi neza yuko ari iki, ari abana be. Reka tujyane gatoya wenda umusozo wongeye kubabaza. Mu musozo ndasoza mbabaza. Mu butayu Abisirayeli bageze i Kanani. Nshaka kureba muri comment. Abisirayeli bageze i Kanani. Nshaka kureba muri comment na muntu ndabona. Abisirayeli bageze i Kanani. Bagezeyo rwose, urakoze cyane. Bagezeyo ariko si bose. Urakoze. Yego oya. Etienne azanyemo ingingo nziza cyane. Hagezeyo babiri gusa mu baturutse muri Egiputa, abantu babiri. Abandi bose bagezeyo ni bande? Aho ndasaba Imana kugira ngo aha hantu rwose uyu musozo tuze kumva neza. Uwe twabanye uyu musozo nugucika urabutashye rwose, mvuga ngo urabutanye nka 90, ariko reka niri 10 risigaye turishakemo umusozo mwiza. Mukubara igice cya 14 tugiye gushaka ihuriro rihwanye n'ibyacu. Kubara 14 umurongo wa 23. Murabizi uko byagenze. Abavuye muri Egiputa ntibahageze, nibyo Claudine, rwose nibyo. Abavuye muri Egiputa hagezeyo babiri gusa. Urakoze cyane Erikson. Abageze i Kanani ni abantu bavukiye hehe? Muri Egiputa. Mu butayu. Abageze i Kanani ni abavukiye mu butayu. Kubara igice cya 14 turahera ku murongo wa 23. Kubara 14 umurongo wa 23. Nukuri ntibazabona igihugu narahiriye basogokuruza, kuko ko nzakibaha, nta numwe wo mu bansuzuguye uzakibona. Urakoze cyane Riyonzo. Uwiteka aravuze ngo nukuri ntabwo nzaba icyo gihugu, nta numwe wo mu bansuzuguye uzagera hehe? I Kanani. Umurongo wa 24. Keretse umugaragu wanjye Kalebu keretse umugaragu wanjye Kalebu kuko yari afite undi mutima,
agakurikiza uko muyoboye muri byose, nzamujyana mu gihugu yagiyemo, urubyaro rwe ruzakigira gakondo ye. Amen. Kereka umugaragu wanjye Kalebu, kuko yari afite iki? Ubwo umutima yahagurukanye muri Egiputa yarakiwufite, yari yaramaze guhererwa umutima mushya ahagana he? Mu butayu. Mu butayu ntabwo hazajya abantu batahindutse. Umurongo waho wa 31, mwumve umurongo wa 31 uravuga ngo ariko abana banyu bato mwavuze ko bazaba iminyago, abo nibo nzakijyanamo bamenye igihugu mwanzi. Ariko abana banyu bato mwavuze ko batazakijyamo, abo ngabo nibo bagomba kujya. Ikibazo ni ngo ndajagira ngo dushaka umusozo noneho ugiye guhurwa gutya. Abavukiye mu butayu, abavuye muri Egiputa ntabwo aribo bagiyeyo, ahubwo hagiyeyo abantu bavukiye mu butayu. Abo bantu bavukiye mu butayu nibo bageze i Kanani, bayobowe n'abantu bangahe? Babiri. Bari abantu babiri bari iki? Murakoze cyane Dani. Bari iki imbere ya bari abana? Bari abantu babiri bageze, Yosuwa na Kalebu. Bari iki imbere ya bari abana? Ndashaka muri comment. Urakoze cyane Etienne. Bari abahamya. Nibyo? Abageze i Kanani, mwumve neza, abazagera i Kanani yo mu ijuru nabavukiye mu butayu bayobowe n'abahamya bangahe? Babiri. Ibyahishwe igice cya 11 hatubwira iby'abahamya bangahe? Babiri. Kandi abahamya babiri ni ijambo ry'Imana. Ibyahishwe igice cya 11. Reka dusome uwo murongo. Ibyahishwe igice cya 11 uduhereye ku murongo wa mbere haranditse ngo iby'abahamya babiri. Amen. Haranditse ngo ba mu rubingo, umurongo wa 4. Abo bahamya babiri nibo bitibye cyasana ku murongo wa mbere, ba mu rubingo rusa n'inkoni, bati haguruka ugere urusengero rw'Imana n'igicaniro n'abasengeramo, ariko urwo rw'urusengero urureke nturugere, kuko rwasigaye abanyamahanga, kandi umudugudu wera bazamara amezi 42 bawukandagira. Abahamya banjye babiri nzabaha guhanura, bahanura iminsi 1260 bambaye ibigunira. Abo bahamya babiri nibo biti bya Elayo bibiri n'ibitereko by'amatabaza bibiri bihagarara imbere y'umwami w'isi. Amen. Iri ni ijambo ry'Imana nk'uko tubyizera Abadivantisiti umunsi wa 7. Hazagerayo abantu bayobowe n'ijambo ry'Imana, barangije baza kugira ya mico iri mu Bagalatiya igice cya 5 duhereye ku murongo wa 22. Mwumve abana b'Imana, abana bagomba kujya i Kanani yo mu ijuru. Ni ryo somo tugiye gusorezaho. Abagalatiya igice cya 5 umurongo wa 22. Ariko imbuto z'umwuka ni urukundo n'ibyishimo n'amahoro, kwihangana no kugira neza, n'ingeso nziza no gukiranuka, kugwa neza no kwirinda. Ibimeze bityo nta mategeko abihana. Abafite iyo mico bayobojwe nuko ngo imico by'umutima wa kamere biragaragara, imirimo ya kamere iragaragara. Ibyo ngibyo bimeze bityo nta mategeko abihana. Ubwo ari nta mategeko abihana, rero abantu bagomba kubihabwa binyuze mu kumvira ijambo ry'Imana nk'abahamya babiri. Yesaya igice cya 41 umurongo wa 17 na 18. Ubutayu ni ahantu hataba amazi, ubutayu ni ahantu haboneka ibyo kurya bigoranye, ubutayu ni ahantu utabona buri kintu cyose. Ariko reka mwumve icyo Uwiteka agomba gukora. Yesaya 41 umurongo wa 17 na 18. Uko ndifuza ko abenshi tuba twahageranye. Haranditse ngo abakene n'abatindi bashaka amazi bakayabura, ururimi rwabo rukagumwuma. Njyeweho Uwiteka nzabasubiza. Amen. Njyeweho Imana ya Isirayeli sinzabahana. Mwumve umurongo wa 18. Imigezi yo mu mpinga z'imisozi n'amasoko imigezi. Nibyo nzabaziburira imigezi yo mu mpinga z'imisozi n'amasoko mu bikombe hagati. Ubutayu nzabuhindura ikidendezi, ibidendezi by'amazi, n'igihu cyumye nzagihinduramwo amasoko. Muri bwa butayu Uwiteka arifuza kuduhindukira imigezi, arifuza kuduhindura ngo tukabonamo ibyo kurya bikozwe n'Uwiteka. Reka muri aya manywa wowe mwene data tubanye muri iki cyigisho kitubwira iby'ubutayu, Uwiteka aduhe guturiza mu rukundo rwe.
hahirwa uwihanganira imugerageza kuko namara kwemerwa azahabwa ikamba ry'ubugingo. Ati kandi mu Mariko 12 ati nuko rero twiyambura ibituremerera byose n'icyaha kibasha kutwizingiraho vuba. Uwiteka agutabare nanjye ntabare kubw'ubuntu bwe muri uruzerero rw'ubutayu, twe kuzarimbuka nk'uko byagendekeye bari abahamya bangana kuriya, ahubwo tuyobowe n'umwuka w'Imana tuzagezwa mu ijuru. Ibyo bintu mbigusabe cyane ngo mbihendahendera Imana cyane kugira ngo yongere ibitwumvishe cyane mu izina rya Yesu. Reka dusenge Imana. Urakoze mukiza wacu, urakoze Mana idukunda, turagushimye kubw'uko utambukije iki cyigisho, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Satani yagiye akomeza kurwana, ariko ushimwe yuko wihejeje icyubahiro. Abenshi dusanze dutsinzwe, ibigeragezo rwose byagiye biza tukivovota, aho ngaho ubugoryi bwacu no kujirwa twagize, Uwiteka utubabarire. Turifuza guturiza mu rukundo rwawe kugira ngo abe utubana kandi dukomeze muri iki gihe cy'ibigeragezo. Ngaho reka kubw'umwuka wawe, kubw'imbaraga yawe uzatwambutsa ubutayu kandi uzatugeza i Kanani yo mu ijuru. Ibi mbisabira buri muntu wese akora iki cyigisho, nuzagikurikirana hanyuma ngo uzabidushoboza twese mu izina rya Yesu. Amen.